amazina nitwa Pasteur Munyamahoro Seti kabandu mushumba wa ADPR paruwase ya Kimihurura toro rya karere rya Gasabo rurembo rw'umujyi wa Kigali reka usenge imana mana data wa twese uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe binumwanya mwiza tugiye kuvuga ijambo ryawe senge mwami bose abajya kudukurikira ndasaba umwuka wera guherekeza ijambo ryawe utangirane natwe ubuntu bwawe ubane natwe imbaraga z'ubumana ziherekeza ijambo cyubahiro ni cyawe mu izina rya Yesu Kristo umwami amen reka dusome ijambo ry'Imana tugiye kuganira muri uyu mwanya nifuje ko tuvuga amagambo avuga ngo nubwo ijoro humura igitondo cyawe kiraje turasoma igitabo cy'umuhanuzi Yesaya ibice 8 umurongo wa 23 8:23 ariko ntabwire buzaba kuwahoze ari umunyamubabaro mu gihe cya kera yateye igisuzuguriro igihugu cya Zebuloni n'igihugu cya Naftali ariko mu gihe cya nyuma yagiteye icyubahiro ku nzira ikiki inyanja hakurya Yorodani Galilaya y'abanyamahanga abantu bagenderaga mu mwijima babonye umuco mwinshi abari batuye mu gihugu cy'igicucu cy'urupfu baviriwe n'umucyo reka dusome n'ubundi mu gitabo cya Zaburi Zaburi ya 76 umurongo wa 7 Mana ya Yakobo gucaha kwawe kwatumye amagare n'amafarashi bisinzirira guhwera reka subiremo aya magambo Mana ya Yakobo gucaha kwawe kwatumye amagare n'amafarashi bisinzirira guhwera mwihangane dusoreze gusoma mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Ruka gice cya mbere umurongo wa 78 gice cya mbere butumwa bwiza bwa Ruka umurongo wa 78 kubwo umutima w'imbabazi w'Imana yacu ni uzatuma umuseke udutambikira uvuye mu ijuru aya niyo magambo Imana yanshize ku mutima nifuje yuko dusangira namwe uyu munsi nifuje ko tuvuga aya magambo kugira ngo duhumurize abantu bashobora kudukurikirana muri uyu mwanya bumva ijambo ry'Imana aya magambo nayahaye umutwe uvuga ngo nubwo ijoro ryawe nubwo umwijima wabukugose humura igitondo cyawe igitondo kiraje Bibiliya iravuze ngo kubwo umutima w'imbabazi w'Imana yacu ni uzatuma umuseke udutambikira uvuye mu ijuru reka mbabwire ngo igisubizo kiri mu ijuru umuseke wawe uzatambika igitondo cyawe kizatambika bivuye mu mbaraga n'ububasha bw'Imana Imana yacu yitwa Imana ishobora byose. Itangiriro 17 umurongo wa mbere. Imana yabibwiye umugaragu wayo Aburahamu. Afite imyaka 99. Nyuma y'ibibazo byinshi by'ubutayu. N'intambara yahuye nazo. Imana iramubwira ngo Aburahamu we. Ngo ndi Imana ishobora byose. Ndashaka uyu munsi nawe ngo wumvire ijwi ku Imana yacu ari Imana ishobora byose. Bibiliya iravuga ngo mbese hari kinanira Imana. Yitwa Jehova Elishadai.
Zaburi ijana na kane iravuga ngo ni Imana ikomeye, ngo ni Imana yambaye icyubahiro no gukomera. Umwambaro w'Imana ni icyubahiro no gukomera. Mana idufashe cyane. Muri yo Zaburi haravuga ngo ni Imana ngo izigendera ku mababa y'imiyaga. Aleluya. Imana igendera ku mababa y'imiyaga. Mu buhanuzi bwa Daniyeli bice birindwi umurongo wa 13 n'uwa 22 haravuga ngo ni Imana nyiribihe. Ni Imana igitegeka ibihe bikaza. Ni Imana izihagarika ibihe bikemera bigahagarara. Ni Imana ifite ububasha. Ni Imana igenga ibihe. Ikivuga bikaba kandi yitegetse birakomera. Ubuhanuzi bwa Yesaya bice 63 umurongo wa 16 haravuga ngo niwe data wa twese. Iyo Mana niyo data wa twese, niyo mubyeyi wacu twese. Ngo nubwo Aburahamu atatuzi, nubwo na Isirayeli itatwemera, aravuga ngo ni wowe data wa twese. Nubwo hatagira ukwitaho, nubwo hatagira ukumenya, ariko reka nkubwire ngo komera, shikama. Dufite Imana yitwa data wa twese, kandi ni Imana ishobora zose. Reka mbabwire ibintu bitanu Imana yihariye mu bumana bwayo bitaziganwa mu mateka y'isi. Icya mbere, n'uburyo Imana yaremye. Imana yaremye ijuru, Imana yaremye isi n'ibiyirimo. Ni Imana yabikoze. Ikoranabuhanga rizakomeza ribeho. Tekinoloji izakomeza itera imbere. Ariko reka mbabwire ngo kurema ni ukw'Imana. Dawidi yaravuze ngo niyo yaturemye. Mwuka w'Uwiteka niwo waturemye. Pawulo wabivuga neza mu Efeso haravuga ngo turabo yaremye. Ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu. Dawidi yabivuze neza cyane. Aravuga ngo Mana we ndagushimira ko wandemye mu buryo butangaje. Reka nongere nkubwire nawe uyu munsi ngo Imana niyo yakuremye. Ukubona usa, ukubona ungana, nta wundi wowe ubaho. Uri ikinege cy'Imana. Uri igitangaza, waje na misiyo yawe, waje mu mugambi w'Imana. Humura. Ntacyaguhungabanya kuko uri umwana w'Imana ishobora byose. Cyo ni kintu cya mbere Imana yihariye kurema kitaziganwa. Bindi bizabaho, bazakora ibindi, ariko kurema data wa twese niyo wature. Icya kabiri ni uburyo Imana yacunguye Isirayeli. Ni uburyo Imana yakoresheje ikura Abisirayeli mu Egiputa. Ntibiziganwa. Ibihugu biteye imbere, ibihugu bikomeye, ntibishoboka. Ibyo Imana yakoze n'imbaraga z'ubumana. Iyo urebye ukunda Imana yahagurukije Mose. Iyo urebye ukunda Imana yabanye na Mose. Igihe cy'Imana kigeze. Imana iramubwira ngo Mose we, numvise kurira. Numvise umubabaro w'Abisirayeli bantakiye. Haravuga ngo haguruka. Yo, Mose yari yarahunze igihugu. Mose yari yarahunze kwa Farao. Kongera kuhatumwa. Murumva nangwe nta mutekano we yarahize. Ariko kuko Imana data wa twese yari ibivuze. Mose abaza Imana aravuga ngo se Mana we bizagenda gute? Imana iramubwira ngo se ufite iki? Haravuga ati mfite inkoni yari umwungeri. Imana iramubwira ngo yirambike hasi ngo yirambike ibinzoka. Imana iramubwira ngo ngere witore ngo ayitore ihinduke inkoni. Imana iramubwira ngo zana ukuboko kwawe gushire mu gituza cyawe. Agushize mu gituza, ukuboko kose kurabemba. Imana iramubwira ngo gukure masanga n'ibibembe, iramubwira ngo gusubizemo, ngo gusubizemo kurakira. Reka nkubwire ibyo biduteye ubwoba byose, dufite data wa twese ubasha kubikiza. Ubwo ni uburyo bw'imbaraga z'ubumana yacu.
ageze imbere ya Farawo. Ahagaze imbere ya Farawo. Yamubwiye ngutumwe n'Imana. Aravuga ngo Imana data irandumye. Ngurekura abantu bagende. Baramuseka cyane. Baramuseka cyane. Mose cyakimenyetse Imana yari yamuhaye. Aterera yankoni kugira ngo yerekane yuko yazanye n'Imana ya Isiraeli. Ngo iterere hasi yankoni ibinzoka. Ngo ibinzoka ngo baramuseka cyane baravuga bati byo natwe turabishobora. Abo kwa Farawo nabo izabo baraziterera nazo zibinzoka. Ari kumva igitangaza ngo inkoni ya Mose inzoka ya Mose ngo irasama ngo irazimira. Muge tuvuga imbaraga z'Imana reka nkubwire ngo ni za Satani zizabaho zizahaguruka ariko iz'Imana zizazimira. Ani ho hari ibanga imbaraga z'Imana zizazifata imbaraga z'Imana zizazimira. Imana yakoreye ibitangaza byinshi n'ibimenyetso kugira ngo Farawo abyemere nubwo byari bigoye kugira ngo arekure Abisirayeli. Ariko muri biriya bimenyetso byose muri biriya byago byose Farawo haraho yageze asanga ntiyarwa wagira igihugu gikomeye nk'abanyegiputa wagira igihugu gikomeye cyari gifite ingabo zikomeye warwana ninda inda se wazirasa ibikeri se wabirasa amaraso amazi yabaye amaraso mu marobine wayarasa. Bigeru bwavuga ati nimugahaguruke nimugende mukorera Imana yanyu. Bahagurutse mu buryo bw'ibitangaza n'imbaraga z'Imana. Nashatse kubabwira imbaraga z'Imana. Nashatse kubabwira ngo dufite Imana ikomeye, nimwiringira Imana nubwo bimeze bityo. Imana ibambutse inyanja. Imana ikamye inyanja barambuka, Imana itanga inzira mu nyanja barambuka. Bambuka inyanja itukura. Bambuka Yorodani. Bari kumwe n'Imana ya Isiraeli. Reka mbabwire ngo dufite Imana nubwo ubutayu bwose tubasha kunyuramo. Ariko reka nkubwire n'ibi ngibi ngo mu butayu mu myaka 40 Imana irabagaburira. Ntabwo bishwe n'inzara. Reka dusabe abantu batwumva ko n'ibi bihe mugomba kugira ihumure. Yagaburiye Abisirayeli mu butayu yatanze manu n'ubiracari ya mana iracyagabura. Iba amazi baranywa. Ibageza mu gihugu cy'isezerano. Gucungura Isirayeli. Uburyo Imana yakoresheje n'uburyo bukomeye bw'imbaraga z'ubumana kandi bibiri iravanga uko yari kera ni kwa ari n'uyu munsi kandi ni kwa zahora iteka ryose. Icya gatatu. Kigaragaza imbaraga z'Imana. Nuburyo yacunguye itorero. Nugucungurwa kwacu. Nagakiza kacu. Sifa kwake Mungu. Uburyo Imana. Bibiliya izivuga ngo nubwire ubw'ubumana. Bibiliya ntagatifu izivuga ngo ni amayobera matagatifu. Imana yambara umubiri. Bibiliya iravuga ngo igihe gikwiriye. Yesu yaje turushe. Yesu yaje mu gihe cy'Imana. Ya Yesu yaje dukeneye agakiza. Igihe gikwiriye gisohoye. Imana itanga umwana wayo. Abyarwa n'umugore. Atwarwa n'amategeko. Ngo kugira ngo abone uko acungura. Abari batwawe n'amategeko. Ahindura amateka y'isi. Yesu yaraje amateka arahinduka. Reka mbabwire ngo kalendari dufite ni ya Yesu. Imyaka dufite 2020 ni ya Yesu. Bagaza babara bacuritse. Yesu ngo azi ibintu arabicurukura. Yesu yaje ahindura ibintu. Niyo yinjiye mu muntu arahindura. Niyageze mu muntu ibintu birahinduka. Paro yabivuze neza ngo umuntu ngo agahinduka akabicaremwe gishya. Azahindura. Izo ni imbaraga z'ubumana. Reka mbabwire ikindi kintu kigaragaza imbaraga z'Imana cyakane. Nicyo tugezeho. Ni imbaraga z'ubutumwa bwiza. Uburyo ubutumwa bwiza nyuma ya Yesu abantu bumvaga yuko misiyo irangiye
kandi yeshuwe. Yesu yatsinzwe. Uko yari yapfuye anazuse ntabwo yagumye mwisi arazamuka aja mwijuru. Ariko reka mabwire ngo nibwo yabashije kwamamara. Nibwo natwe twabashije guhindukira. Yari yarabivuze mbere yuko apfa haravuga ngo ninamara kumanikwa ku giti. Ninamara kuzamurwa ku giti ngo nzirehereza benshi. Benshi bazaza, benshi bazampindukirira. Reba imbaraga zihindura abantu. Reba imbaraga zituma abantu bihana. Reba imbaraga zituma abantu bakizwa. Azafata umujura nta mbunda nta ngoni nta kiboko. Umuntu wagira akavuga ati nimureke mvuge. Nguko uko twaje, nguko ku itoro ry'Imana. Imbaraga zivuga butumwa. Icya gatanu reka nacyo nkibabwire. Ni imbaraga zizazamura itorero. Ah, Bibiliya ivuga ngo iryo ni ibanga. Bamenera ibanga. Ntabwo tuzasinzira twese. Ariko ngo mu mwanya muto kuwo guhumza no guhumura. Yo, sifa kwake Mungu. Imbaraga zizazamura itorero. Kuzazamurwa ku itorero. Ngibi byiringiro byacaho biri. Reka mabwire ngo niho ruzingi. Ngiyi impamvu twihangana. Ngiyi impamvu dukorera Imana. Ngiyi impamvu dusenga. Ngiyi impamvu turi mu itorero. Nuko itorero rizazamurwa. Reka mabwire. Kuzura abapfuye no guhindura bazaba bariho mu mwanya nk'uwo guhumza no guhumura tukazamurwa tugasanganira umwami. Iyo teknoloji ntiziganwa mu mateka yose y'isi. Ariko ni imbaraga z'ubumana. Hari umuhanzi nkunda witwa Munishi, Revera Munishi, yaravuze ngo Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Yesu ni byose muri byose. Aravuga ngo kugabura, kugaburira abantu. Aravuga ngo ni igitangaza. Yicaje rimwe abagabo ngo 5,000 n'abagore n'abana benshi. Ibiryo yari afite mu buryo bugaragara cyari nk'ikimenyetso. Ariko aravuga ngo nimubicaze mu byatsi. Reka mbabwire ngo naho uri hose Yesu yahakorera ibitangaza. Kuko yabikoze kuri wa mupfakazi mu gihe cy'umuhanuzi Eliya. Ifi ebyiri n'imigati itanu bararya barahaga. Bibiliya iravuga ngo barasigaza. Ya ntabwo tuzarya ngo tubirangize. Reka mabwire ngo niyo migisha yose y'Imana tukayitakaza aho ngaho mu byatsi. Aravuga Munishi ngo mugukize indwara. Aravuga ngo Yesu ni igitangaza. Reka nange nongere nkubwire ngo yitwa Jehova Rafa. N'Uwiteka udukiza indwara. Yabwiye Abisirayeli ngo nimunyumvira. Ngo sinzabateza indwara nk'izo nateje Abanyegiputa. N'Imana idukiza. N'Imana ibasha kudutabara. Humura. Dufite Imana ibasha kudukiza indwara. Hari umwongereza wavuze. Avuga pfobya. Yandika nenga Yesu. Aravuga ngo nubwo mumuvuga cyane. Aravuga ngo no mu giheke. Ngo yari umuntu usanzwe. Ngo umuntu utagiraga n'indogobe yo kugendaho. Iyo yagendaga yari muri lift mu ntware mu njyane. Muzituri indogobe y'abandi ziritse. Avuga ijambo rya kabiri rikomeye. Aravuga ngo niyanyuraga mu mazi ngo nta bwato yagiraga. Kwari guca mu mato y'abandi, kwari gutega amato yambuka ngo mutware. Avuga ijambo rya gatatu rikomeye. Aravuga ngo mu muco w'Abayuda umuntu wese yateguraga imva ye azahambwamo. Yesu yapfuye atagira imva. Yesu yahambwe mu mva y'abandi. Hati uwo muntu iyo mumuvuga mukamwamamaza mwumva bifite ishingiro. Nashimiye umugabo wamushubije. Aravuga ngo wa mupfafa we
ngo ninde atari umwami Yesu. Wavuga ngo nimugende murasanga indogo biziritse muyiziture. Banyirayo nimubabaza mubwire ngo umwami arayishaka aravyemera. Ijambo rya kabiri aramubwira ngo wa mugabo ubwato Yesu wagendaga hejuru y'amazi bikemera yabaza ku bwato bwiki. Ariko aramubwira ngo reka nkubwire impamvu yagiye mu bwato bw'abandi. Yarazi ko baje guterwa n'umuhengeri. Iyo ubona Yesu ari mu mutima wawe ubagize ngo yabuze aho arara. Nuko azi ko ibibazo bizaza. Ngo ageze mu bwato araryama ngo arasinzira. Baramuryamisha. Abakristo bakuze baza baryamisha Yesu bakamusinziriza. Baramusegura. Baramubwira bati ryama turabyikorera. Ryama turagasha. Hari byose twatugerageza gukora twenyine tutamubwiye, tutamubyukije. Ariko umuhengeri ngo mubabanye mwishi. Ngo baraza baramwegera baramubwira ngo se mwami. Ntubyitayeho ko tugiye no gupfa. Bibiliya iravuga ngo arabyuka yitegereza umuhengeri. Arawubwira ngo ceceka. Yesu ntaza negosiye n'ibibazo byaduteye. Iyaje arategeka. Iyaje aravuga. Kandi byose bikemera. Bibiliya y'Urufaransa uza uyisome. Yarawubwiye ngo tetwa. Umuhengeri uraceceka. Ngo abantu baratangara. Baravuga ngo si uni muntu ki n'imihengeri itinya. Reka mbabwire muri ibi bihe. Dusa n'abateraganwa n'imihengeri. Dufite umwami imihengeri itinya. Dufite umwami uvuga imihengeri igahagarara. Ijambo rya gatatu ryimva aramubwira ngo wa mupfapfa we. Yesu yabazaga imva yo kugira gute? Yesu yacukuraga imva yo gukora iki? Wigeze wumva muri action plan ye avuga yuko azarari kuzimu. N'umuntu baganiriye bwa nyuma ari ku musaraba yaramubwiye ngo uyu munsi leo today turabana nawe muri paradiso. Nta mpamvu yimva. Reka mabwire ngo dufite Imana ishobora byose. Munishi yaravuze ngo shahada zake zote alizaliwa nazo. Diplome zose. Ubundi iyo usomye muri Bibiliya ubutumwa bwiza bwa Yohana 7:15 Yesu ntiyize. Nta kigo bamujanyemo, nta mwarimu wamuhagaze imbere kumwigisha. Ariko yari yuzuye ubwenge bwose no kumenya kose. Bibiliya iravuga ngo yakuze ngo agwize imbaraga n'ubwenge ngo ashimwa n'Imana ashimwa n'abantu. Amagambo twasomye reka nongere nyasubireho gatoya. Gahunda y'Imana n'ubuzima bw'abantu nuko umwijima ubanza, nuko ijoro ribanza, igitondo umucyo ukaza. Bibiliya yavuze ngo ntabwo ijoro rizahoraho. Ntabwo umwijima uzaduhoraho. Umwijima urabanza igitondo kigaheruka. Iyo ni principe y'Imana itagihinduka. Nuko umwijima ubanza, nuko ijoro ribanza, igitondo kigaheruka. Reka mbabwire ngo ntabwo tuzaherukwa umwijima. Isomye igitabo cy'Itangiriro hariya mu gice cya mbere hazavuga ngo buragoroba buracya. Umunsi uzutangira umugoroba ukarangira mu gitondo. Buragoroba buracya ubu munsi wa buragoroba ubu munsi wa kabiri buragoroba buracya ubu munsi. Reka mabwire ngo ubwo nibwo buryo Imana izireba, nuko bugoroba bugacya. Uyu munsi nibwo bwaba bugorobye mu buzima bwawe. Reka ngubwire ngo humura ejo buzacya. Humura ejo ni igitondo. Mu gitabo cy'umubwiriza
ibice bitatu umurongo wa kane umubwiriza yaravuze ngo hari igihe cyo kurira ariko hariho n'igihe cyo guseka ngo hari igihe cyo kuboroga uyu munsi nimuhaye uboroga ngo ariko hariho n'igihe cyo kubyina kiza kigisimbura ya mana nyir'ibihizi isimburanya kurira izi gusimbuza guseka kuboroga ikagusimbuza kubyina uyu munsi nimuhaye urira humura ejo uzaseka uyu munsi nimuhaye uboroga humura ejo uzabyina Dawudi yaravuze ngo hari kurira kwararira abantu nijoro ngo ariko mu gitondo impundu zikavuga twasomye ngo kubw'imbabazi z'Imana yacu nico kizatuma umuseke udutambikira uvuye mu ijuru n'imbabazi z'Imana bene data n'imbabazi z'Imana muhaye munyumva nubw'ijoro ryawe reka nkubwire ngo nta joro ridaca buzabucya bukira bukongera nta joro ridaca mu ndirimbo zo gushimisha Imana ndirimbo ya 385 murinzi yaravuze ngo murinzi we ijoro rigeze he arasubiza aravuga ngo burije ijoro ririjimye ngo ariko bugiye gucya reka nkubwire ngo burije ariko bugiye gucya hari igihe umwijima hari igihe satani iyo yaguteye ukagotwa iyo yaguteye ukabanserikire n'ibigeragezo intambara ibyorezo ukagotwa uzawumva yuko birangiye nta kundi gutabarwa icyo gihe intwaro satani akoresha ni yitwa bwoba ugaterwa n'ubwoba mu muntu iyo hatari nk'ubwoba harimo kwizera iyo harimo kwizera ubwoba buragenda iyo hari ubwoba kwizera gutanga umwanya nuko birasimbura na zombi satani iyo yakugose aguteza ubwoba akakubwira ngo byarangiye akagukingiriza ububasha bw'Imana akakubuza kureba ukuboko kw'Imana gukomeye akakwereka gusa ubugari bw'ikibazo akakwereka intambara urimo uhagazemo reka nkubwire mu bacamanza 5:20 haravuga ngo ijuru riratabara ijuru riza ritabara ijuru rituba hafi ngo ridutabare nubwo waba ka Daniel ukaja kwisanga usa naho uri mu rwobo rw'intare hari marayika uzuva mu ijuru hari ijuru ritabara marayika uzumanuka mu rwobo intare akazifunga utunwa uyu munsi urasa n'ugoswe urasa n'uri hagati y'injari ariko humura humura uzavamo humura igitondo cyawe kizaza humura uwo mwijima ntabwo uzawuhoramo abasore b'abaheburayo meshake na shadrake na bedinego basabwe kuramya igishushanyo cyane bukadinezi barabyanga umwami ngo agerageza kubereka no kubatinyisha arababwira ngo dore cyanura y'umuriro nimutubarara nimutaramya igishushanyo barabashyira mu ruri ya muriro ngo baramubwira ngo niba ari nabyo Imana dukorera ibasha kudukiza umuriro wawe ariko nubwo itadukiza ntidushobora kuramya ibishushanyo reka mbabwire ngo ku mana yego ni igisubizo na oya ni igisubizo Imana ibasha kudukiza Imana ibasha no kutureka ikigerageza ukagitindamo bari abasore umwami wazabiranywa n'uburakari umuriro bawenyegeza inshuro zirindwi ababajanye umuriro wahisuba rigata baramanuka baboshe babohewe amaboko inyuma icyo umuriro wabakozeho ngo imigozi yari baboshe iracagagurika imigozi niyo yahiye basanze
uwo kubatabara yabatanze mu muriro. Reka mbabwire ngo udutabara nawe yaragerageje. Bibiliya iravuga ngo kuko yageragejwe akanesha abasha gutabara bose abageragezwe. Basanze yagezemo bararanye nawe mu muriro kugeza mu gitondo ababatayemo ngo bagiye kurangiza babona ni bane kandi batayemo batatu ngo baravuga bati byagenze gute ko twatayemo abantu batatu tukaba tubona bane. Reka mbabwire uriya wa kane niwe watumye abantu badapfa. Uriya wa kane niwe warinze Meshake na Shadrake na Abednego. Reka mbabwire ngo hari uwa kane umanuka, hari uwundi uzi gusanga aho ngahuri, hari uwundi ubasanga mu muryango muri uwo ngo ni utuma mudasonza, uwo nguwo wo kudutabara. Ntabwo ijoro ryawe rizahoraho. Imana idufashe. Ibyari bitugose. Twasonye muri Zaburi ngo biriya byari bitugose. Biriya byari biteye ubwoba. Ngo Mana ya Yakobo, gucyaha kwawe kwatumye amagare n'amafarashi ngo bisinzirire guhwera. Nagira ngo duhanurire ibitugose ngo bisinzirire guhwera. Haleluya. Ibibazo ufite bisinzirire guhwera. Icyo dusabwa gusa ni uguca bugufi imbere y'Imana yacu. Iyo dukoze ibyo tugomba gukora, Imana ikora ibyo tudashobora gukora. Bibiliya iravuga ngo nindamuka nkinze ijuru, isi gaterwa n'ibyago, isi gaterwa n'ibyorezo. Nimwumve igisubizo ngo abantu banjye, abantu b'Imana, babandi bemera, babandi bizera ngo nibicisha bugufi. Ya nitwemera tukamanuka tugaca bugufi tugasaba Imana imbabazi, tugasenga, tugashaka mu maso h'Imana, tukareka ingeso zacu mbi. Imana ngo izumva iri mu ijuru, izatubabarira ariko ikize n'igihugu cyacu. Imana idufashe. Imana idukomeze. Nashatse kubabwira ngo ijoro ntabwo rizahoraho. Nashatse kubabwira ngo igitondo cyawe kiraje. Reka nsoze ntangi nona. Turi mu bihe bigoye. Hariho ubuhanuzi. Hariho amagambo ateye ubwoba cintege. Harabavuze ko imperuka yageze. Harabavuze yuko isigiye kurangira. Mu rwandiko rwa mbere Paul yandikiye Abatesalonike ibice 5:3 yaravuze ngo nimubona amahoro arabaye, ngo nicyo giye kurimbuka kuzabatungura. Ntabwo imperuka ubundi imperuka yatangiye umunsi wa Pentecote. Zaburi ya 11:3 haravuga ngo ifatiro zikenywe umukiranutsi yakoriye, akazi wakoraga n'urufatiro. Akazi kari kakubeshejeho, akazi kakugaburiraga, urwo n'urufatiro. Ubuzima bwawe n'urufatiro. Iyo umuntu yarwaye yumva yuko byose byarangiye, ndetse no gupfusha bibasha kuzamo. Biravuga ngo se umukiranutsi icyo gihe yakora iki? Ni ikibazo kiri imbere yacu. Ariko reka mbabwire Bibiliya isubiza kuba kiranutsi. Biravuga ngo umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera. Ngibi bitunga umukiranutsi muri ibi bihe bigoye. Ngibi bibasha gufasha abasenga. Ngibi bibasha gufasha abana b'Imana. Bibiliya iravuga ngo amakuba y'abakiranutsi ni menshi, ibyago by'abakiranutsi ni byinshi, ngo ari ku Uwiteka adukiza muri byose. Imana ibasha kudufasha muri byose. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana 12:1 haravuga ngo mwe guhagarika imitima, ntimuhagarika imitima. Reka mbwire abantu ngo ntimukuka imitima, mwizere Imana, twizere Umwami Yesu,
arabishobora. Ibyo biduteye ubwoba ni Imana ibasha kubidukuraho, ni Imana ibasha kugarura ubuzima, ni Imana ibasha gutuma ubuzima bw'igihugu bugaruka, ni Imana ishobora gutuma ubuzima bw'itorero bugaruka, ni Imana ishobora gutuma twongera tugasabana. Imana idufashe, Imana iduhe umugisha ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Reka dusenge Imana. Mana nyirijuru, Mana ishobora byose, ndagushimira ko nubw'ijoro n'umwijima ugosisi ugose abantu bawe. Turagushimira ko igitondo kije, turagushimira kuri Imana ibasha gutabara, turagushimira kuri Imana igira neza. Icyubahiro ni cyawe. Urakoze kubyumvise, urakoze kubikora, urakoze kutanga ihumure mu bantu bawe. Tubisabye Imana Data mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umucunguzi. Amen.